하지라는 말 한국에 들고 있는데. Ngo bari bavuye gusura mukuru w'impanga. Hari niho yabaga. Hari yakubahita ku kadege hano Rwampara abantu bari Kigali barahaza. Noneho ngo bavuye kumusura Sabe aratikira agwa muri rigo. Kese yamubaye yemeze nk'uyu wa mwana ejo wagiye kuzana batiri ya telefone muri rigo bikarangira hezemo. Polisi ikaba ariyo yamukuyemo. Noneho kuko n'ikindi kibyemeza njyewe kuwa gatatu, icya kiganiro si gikoze kuwa gatandatu saa yine z'ijoro, njyewe kuwa gatandatu mu gitondo umuntu yaranyandikiye kuri Instagram arambwira ngo mfite video ya Sabe ngo aryamye hasi. Gushyiraho cya Godfather kize kivuga ubugoryi ari hehe se Godfather accepting awe rurimi mu kanwa accepting difada tuza kumva ibintu kirimo kiravuga difada se ko namubona niyo hehe ni cyacu niyo hehe none ucyo cyana sabye n'imbabazi niyo hehe ze request ago ndi kumubona uzi ko ari igifura nka buriya nshobora kubona n'abantu abantu cyikira namwe difada tuti ni igifura cyane buriya nshobora kugiteza abantu kikiruka kikazajya kiyumbwira muri kikampamagara kikambwira ndumva kubera icyo neza abantu we wa musenze ntukaneza urabona ibi bisenze ukuntu biba bitangiye kuntuka amande urabona we stand father wuzaje ntezi ibi bisenze byawe urabona ibigo ryano biratukana urabona ukuntu biba bitangiye ukuntu biba byanyibasiye mani fuck Mani fata ni njye ugushoboye. Mani uzi ko ibisenzi bimeze nk'ibirombo bro uzi ko bivuga ngo batuke bigeta biri mu bafu. Baraprogramye. Genda gahoro sinongere kubabwira. Urumva nari ubwo na Godfather baraza kuduha view yiwe. Godfather ni wuzi ni wuzi ufite n'urugambo ni wuzi ni ibintu by'urugambo cyane cyane. Erega njye amakuru yanjye ni makeya ni ukuvuga ko ubundi kuriya niko kuba umugabo. Ubundi Abanyarwanda baravuga ati umugabo arya akarya n'akabandi. Uravuga ukuye Dumba? Uravuga ukuye kuri iriya video ya bivuga ngo ni ya Sabe ngo yaravuye gusa. Urabona ikibazo cya Sabe buriya Sabe yagize bisa nkaho ibintu byamaze kuba sensitive abantu bashobora badashaka kuvuga ariko reka twumvikane ikintu kimwe aho urabona byaje biri nkaho showbiz ifite igitotsi cyangwa abantu bari kwitunga urutoki ku buryo abantu twazi iby'umunwa ntituvuge ariko iyi nkuru ya Sabe yarakasa mutwe iriya video uko nta kintu igaragaza nakasa mutwe ure twumvikane ikintu kimwe ntabwo dushobora kuvuga iyi nkuru ya Sabe tutabanjiye ejo bundi umugabo yakurikiye umugore kuri hotel yego twumvikane Dumba ejo bundi nge okay ibyo uyu mugore yavuze Karara sibyo ariko ugomba kwibuka ko Karara anafuha murimo gufuha uretse gato tuvike ibyo gufuha Karara yakoze inkuru ntabwo yakoze inkuru nk'umuntu ushaka kwiga kuba n'umubroga cyangwa umuntu ushaka gukora inkuru no yavuze nk'umugore yavuze nk'umugore avugamo n'ibintu bigize ibyago ko yinjiye mu miryango y'abantu cyane kabisa Dumba yinjiye kugera naho uretse gato yambanze ntekereza kumenya ko wa mugande dukeneye big energy ntakarara gufata video nk'iri akabazi n'ibintu biza gukurikira kuri Sabe azi ko Sabe ari umuntu yubatse azi ko ashobora gusenya urugo rwa Sabe buriya nabyo sukuba makagome oya ntabwo ari ubugome ibe n'akazi kereka kagiritse kuko ntabwo ari azosubira guhostinga abagore Dumba ibyo Karara yakoze gushyirira video hanze sibyo no kuvuga kuri Sabe nta kosa ririmo
uziye aba yabrekinze iriya nkuru ariko ntiyinjire mu miryango uramugore yari kuba umva yari kuba hitinze icyo bita breaking news ariko yarengeye ariko iriya video nayo nta kintu isobanuye uri muzima uri muzima nta foto iriya video isobanuye buri kimwe nukuvuga kandi tugende gakeya sibyo ntabwo dushobora kuvuga kuri iyi saga tutabanje ku makuru y'iyi usobanura neza gahoro uva kuri AB isobanura iki udasubira inyuma isobanura iki kuvuga ngo isobanura iki tugende gakeya ejo bundi twumvisha umugabo comprehending urugo rwe rusenyutse kubera sabe tugende gakeya umugore yabwiye umugabo ati ngiye muri repetition yo kubyina turi kumwe umugabo ati genda mugore mwiza yinjira mu modoka ndafata mutara mwomeka uravuga bya bindi bya kera kera ryari hari ameza anashize mu kwaka bataragera kuri hoteli ibyari bigiye kujya mu nama y'akazi we nasabye kuri hoteli umugabo ati ndabafashe uranshakira iki ku mugore unsenyeye urugo ibyo birasakuza muzi ko twaje tukaryama kuri sande tukanga kumutanga tukavuga ati no kuba bari bahuye bihuriye no kumwenda mwavuze ngo dukoresha amagambo agize ibyo ngibyo umugabo umusevire reka tumwite umusevire umutura gusanzwe ahinduka ikibazo ko ari wananiranye muzi ko baramukoreye bullying ya danje aho hakirimo ako gatotsi uyu munsi tubonye sabe ari kumwe n'uwo mugore ari guterura kuba kumwe bagasanzwe bakorana ibiganiro ni ikintu kimwe twumvikana ikintu kimwe wa mugore ntabwo tugendera ku bya Clara wa muntu dumba ngiye kubaza ikintu kimwe ni nko kuvuga dufata urugero ngiye gutanga urugero ariko ntimuze kubigira ibya danje no kumva dufata urugero naba superstar naba star sabe ni umustar he's a superstar uramukobwa ntabwo ari superstar umva reka nkubwire nuvuga superstar mu Rwanda n'umwe superstar dufite mu Rwanda n'umwe ni dumba abandi ntabwo reka tuvuge ko ari ano umustar ni public figure reka nkurishe ya public figure bundi superstar ni yes nta kibazo ikintu none twabuzwa n'iki so niturangiza dufata uramukobwa nawe arabyina arazwi ni popular arazwi noneho tugiye kubifata kugira ngo mwumve ibintu neza ukuntu tuza kubifata mufate iyi saga ya Ben imaze iminsi iriya yo gukora ku ishanga sibyo aya masaha tubone Ben sibyo ari gusohoka mu modoka n'uriya mukobwa mwabigenza mute havuga ibingana gute aho ibyavugwa ni uko n'uriya mukobwa yaje kuri televiziyo nakisobanura nawe so ejo turaje tubonye sabe inkuru ziravuzwe sibyo bibaye na ngombwa mani twibuke ko uyu mudamu asenye uyu mudamu ari muri divorce yatandukanye n'umugabo kuvuga ko impamvu atandukanye n'umugabo ari iyihe Elizabeth Musabe yamufasha so ariko grandfather ibyo byose ni ibivugwa ntabwo umugabo wa ngwino yigeze aza mu buryo bwo official ngatangaza ngo ngiye ndore sa nsengi ibyo n'amagambo agenda kwihwishwa mu bantu my friend izi nkuru twarazikuruye tugera naho tugera ku mugore wa Rubavu uyu mugore wa rega n'umugabo ntabwo ashobotse wibuke ko batuzaniye n'umugore ngo utuye Rubavu uyu mugabo wa uyu mudamu ngo nawe yaje gutikura umudamu akaba yaramwihumuyeho kuri nde kuri sabe ibi ngiye tubyihorere turi kiyo ngiyo ntabwo dushaka kwinjira mu nguti z'abantu n'ingo z'abantu tube tutajyayo ahubwo twa tugiye kurengana twa dutandukanye na Karara tugaruke kuri video icyonzi ko ngo ino ndebe ngo yicara nabi ahubwo tugaruke gato oya naje gukurura amakuru ngo buriya ngo ushaka kumenya ngo ushaka kumumenya ne ushaka kumenya amakuru yabo neza ngo igera hano bita Nyabugogo bazakubwira ubukobwa bwabo arabi reka tugaruke ngo ahantu bita mu Marangi noneho tugaruke dumba ikintu kitangaje umudamu aramubaza ati se mada uyu ni umugabo wawe ati confirmed ariko babimubaza ntabwo bagaragara ko ari ngwino w'ikintu aba yagiye inyuma kamera niwe so mu rwego ndabizi ntabwo muri community yacu ntabwo dukora showbiz muri community yacu urumva ibintu byose biri sensitive uri
urumva usepfuye asepfura nabi bakareba n'abitagize icyaha usuze bumva niba nutsa so nta twemere ubwo turaza naje gusanga ngomba kwiga kubi ndyarya urukumva ubwo ndyarya kuva na kera agendaga ntabwo ndindaje ngiye ndibwo ngiye kubyiga so bivuze ngo ubu tugiye kuvuga gutya rero dumba kwa Sabe nta cyabaye yaragiye bari bavuye umwe yaravuye muri sporo undi nyine yaravuye mu masengesho bahumirana hariya ntabwo ngwino ndebe yarazikosa bari hariya reka nkubaze ariko gafada ikibazo ngiye mbonamo cyase numvamo nuko ikibazo cyaje kuri Sabe na ngwino iyo Sabe bari kumwe n'undi mukobwa cyangwa undi mugore nta kibazo cyari kuzamo reka nkubaze we Godfather wino ndebe bakurana ibiganiro na Sabe sibyo yes or no yes yego bakurana ibiganiro habaye saga ariko iyo saga ntabwo yari saga yo kubuza Sabe na none gukomeza gukora ibiganiro na ngwino ndebe sibyo bakomeje gukora ibiganiro yes or no barakomeje gukorana ni ukuvuga ko na none bakiri abashuti kubera iyo gukorana ibiganiro na Sabe na none mu bukiri inshuti ye no yego ya ntabwo bibuza kuba ngwino ndebe na Sabe bashobora kuba bari ahantu hamwe yes or no got you Nuse mwabaswerejo kuwe ikindi kibazo mfite ni iki? Nanje rero sindi kwibaza ikibazo kirimo aho ngabo. Kuriya video ntago ariyo mu buri. Gusa yandikira kana yavuze yarega twaje ku space ya mosinzi. Nuko ngafite izindi video. Ari ambabwira ikintu kimwe sibyo. Kuzo zindi zo kara yemere kuzitunga nkande. Reka mbabwira ikintu. Kirana nawe urashaka kumusenya ndakumva. Ntabwo kumusenya none se guta atora gutunga video y'abantu babiri bari gusamba uretse gato ubu niyo mpamvu natangiye gushaka content yo kujya ndeba nkamenya ngo amakaragiro mu gihugu arangana ate nkamenya umusaruro mbumbe wa makadamia mu karere ka Gicumbi nge nikorera izo content kuko murumva hano mwamaje gufata inguni muje kudefanda Sabe none se ndavugana namwe ntabwo ari gutya baganira oya ibyo ngibyo urimo uravuga Godfather turabyumva ubundi mwamaze guheza inguni none se niba umukobwa yifata akavuga ngo yarasimbutse igipangu nihe byagaragaza ntabwo mwamaze kugira open conversation uri mwamaze gufata side yanyu oya godi muje gusendinga sa nta icyo nahamya kimwe cyo nuko umushinje ubusambanyi urimo kunyaga aba big energy natukanye mu mbabarire ndabona ko muri comment muri muravuga ngo dumba reka gutukana ngo mureka nge sinshobora kure mu mbabarire ariko sinshobora kure kwanza dumba uri mu big energy cyane are you nigende mu big energy hano ndi kumwe na gatsiko kamabandi ni yire niba nakazi kawe niba utazi ko ni big energy krema uri big energy nawe kibyo sijya biba mu ngero dumba wewe ndi krema ndi nkanje nigende ni big energy ndi big energy are you kidding urakomeye uragatsiko ndi big energy okay niba mwarabyitaga niba warabyitaga atsiko yego kuresha amagambo y'umuvugizi wa Ribu yavuze ko muri agatsiko none se n'igihe kimenyesha ko ngiye ndagatsiko ni devia sije twariho kandi ngo mugendera mu Kigali reka nabyo mbivuge sinago nza kubivuga vugas big energy menyesha iki we Godfather baba mbi no big energy ntabwo muzi definition ya ntabwo menyesha iki tugira icyo imenyesha come on man so amakuru ndi kukubwira naya ndakotinga amagambo y'umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cyaharibu yagize atya ati ibyo bita big energy ntabwo ari big energy nka definition y'ayo magambo y'icyongereza big energy aba ni agatsiko karemwe n'umuntu utarimo gukontrola amagambo yagakora ibigize ibyaha mwitonde nimutava muri ako gatsiko turayora umwumwe none dumba nka uburetse gato dumba nkawe nk'umuntu n'izina riremereye nk'iri yawe ugahangara ukava kuri muri ako gatsiko kamagawe n'inzego na oya njyewe agatsiko bimenyesha iki nabyo nayiga n'agatsiko n'agatsiko reka ngusobanurire agatsiko cyo bimenyesha agatsiko nuva ngo urabona n'agatsiko ubundi agatsiko babyita agatsiko kamabandi oya mbyiri ijambo agatsiko mani kubaye cyo wogira amabandi Krema ni wowe inyanga. Krema ni wowe inyamaza. Ubwo uzaje uvugana n'abantu bize umuntu ubaza ikintu cyo akavuga ikindi. Ijambo agatsiko imenyeshe. Sobanura Krema mfasha abamusobanurira ijambo agatsiko. Krema wowe usora kuba we wize reka none aho mbaza Krema wigiye wagiye kuvuga Krema ijambo agatsiko imenyeshe. Nta kibazo. Agatsiko ni nk'agatsinda gato k'abantu runaka cyangwa ibintu runaka.
atagamije ikiza andi bakagamije kuba bafite ahantu bahurira sibyo togashobora kuba kagamije ikiza cyangwa ikibi byose birashoboka ariko bakaba bafite ni inama no ntabwo uza kumbeshya agatsiko nakagamije ikibi naho abagamije ibyiza bita itsinda cyangwa agatsinda itsinda ikinyarwanda turakizi nduma ntibagufuke nibyo bita ibintu bisa ariko bititwa izina rimwe abakora ibyiza byita agatsinda cyangwa itsinda naho agatsiko ni agatsiko k'amabandi agatsiko k'abanyamabi nta agatsiko n'abantu bafite ikintu bahuriyeho akakubwiye ati niba uri umugabo irekana isura ryawe bakoreye icyo gicucu ariko duma ntukavuge ibaze vrema imbabariro nyumvire vrema uri umuntu utanzeho referanse duma nawe aya kazungu ka bosi ni umuhungu wanjye nikomereze kubyasa bebe iyo ngibi ngo nifaza ngo yego abashaka ngo kunte ndumba tugarutse nituza guhuza nituza gufata ibi inkundo rimaze iminsi stabe turamukandijisho ari tugaruka azira iki ereka kimwe nta kintu bisobanuye kandi ikindi wibuke ko Karara yamuhereye mu kwezi kwa kabiri ejo ni kuri space y'iwa ibyo ngibyo rero nicyo napfuye n'abantu twari kuri space nabo kuki muri gufata mugahita muyisunikira kuri Clara turebe video sigaragaza iki kwigaragaza umuntu wavunitse uryamye hasi urabona Sabe wambaye nk'igisambo oya uretse gato ikibazo cyane muhuha murumaho turabona Sabe wambaye amarinete udashaka kwigara umeze ese umunika nkubaze tumaze turebe turashaka kumenya ubundi hari ahantu yahageze ate aha reka ngusobanurire amakuru ngewe mfite bivuga ko hariya ni kwa mukuru wa ziriya mpanga aho bita ku kadege hano rwa mpara bari bagiye kumusura ngo guki yego urikumva bagusobanurire ndi kukubwira noneho bagiye kumusura hariya bari batashye batashye niba warabonye ikiganiro bakoze giherukaho kuri Joe Twins ikiganiro bari barashuti bari bamaze gushuti bamaze gushutinga amuha lifti barajyana nk'abantu bakorana nyine nk'abakorege nk'inshuti kandi nta tegeko kuribuza umugabo n'umugore kuba inshuti cyangwa se n'abandi bantu nk'uko nawe waba inshuti n'undi runaka kuko barakorana yaba kuri Joe Twins barabasapotinga nabo bakamuha ibiganiro ku Isimbi TV akinjiza amafaranga hariya rero batashye yaratsikiye agwa muri rigoro mu kugwa muri rigoro rero nibwo bari abantu bazaga yego ariko hari ahantu nta muntu n'umwe nta gusimbuka kwigeze kubaho ayo niyo muri video makuru njyewe yibanze umuntu yamaye niyo makuru ibanze baguhaye ndumba wowe ngaho ndumba nawe nk'iriya video ukuntu wayibonye nabonye ngwino nabonye ngwino nswe ngwino ngwino ebe urumva bakorana ibiganiro suti bitamenyesha ngo niba mwarazanye amatiko kirara yarazanye amatiko bikamenyesha ko baryamana ngo barekeye gukora ibiganiro bakomeje bakora ibiganiro abanzi bashobora kuba aho hantu bari kumwe and then wa mugane kubera abantu babaziho nanjye mbonye ngwino ndeba ari kumwe na Sabahantu kubera mbaziho ibintu nagize nshobora gushaka kubafotora kurusha ubwo nabona Sabe n'uwundi mukobwa cyangwa natigera kabe nanjye nicyo kintu navuze mu kanya kabisa ni ikibazo cyawe kuko yarari kuvuga ngo ari kumwe na ngwino ndebe kubera abantu bose baguma babavuga nanjye nashaka amakuru nagenda nkabashyiraho kamera aneni niyo nabafata nibingibi tuza kuvuga n'ubundi niyo nkuru otherwise kubera iki batafashe Sabe n'uwundi mukobwa uwo ari we wese kuko iki batakamenye Sabe n'ahantu Sabe ntabwo bari kumwe n'ibindi bitsina gore umva nkubwira ikintu kimwe kiriho urukumva yaba yaravuye gusambana ubwo yari gusimbuka hunze kubera ngo baratakibana n'umugabo uretse gato ngiye ntabwo njya kugenda reka tugende kuri iki kintu ko atatubwiye ntabwo ku mugabo wangu ino ndebe yari gusimbuka agiye he betse icyo mvuga ni iki ngiki ariko mutari kumva murashaka kumva nkaho turi kwakizinga Sabe ibyaha ntabereka nta byaha yakoze nashaka aba yamutikuye uburenganzira bwe ni bakuru uburetse gato oya niyo ahubwo cyaba icyaha ariko icyo mushaka gukora mushaka kumusenyera urugo
urumva mushaka no kumukira kazi mushaka no kumwangisha abantu ngo barashaka ibi ni nabyo ni nabyo mwakoreye yago ibi ngo barashaka kugira bate kurema uravuze ngo uravuze ngo murashaka kumwangiriza akazi kumwangisha abantu mushaka no kugira akazi n'abakoreye nababwiye ngo iki sinababwiye uretse nababwiye ko big energy nibyo dushaka none wa mgana say it we don't want abantu kuza hano bagasenya amazina y'abantu wese gato wabyumvise ntukashikashaga izo propaganda za horo ni zombi nakubwiye ko niba uretse gato niba hano ari haleluya amena kureho ndakwinjiza ibyo izo propaganda zanyu kirema mukuru cyanjye ahubwo mwese tugiye kubakura babona kureho bingi murashaka kugira abantu genda gahabirwa Namushaka kugenda gusenya imiryango y'abantu mwigirisha ibintu by'ubugoryi. Tukantagisha inamwe ndende. Ari numviraho. Mwese bwitukure w'ikinyi cya Godfather. Muba mushaka nuko mwasenye yabo niko mushaka gusenya sabe. We dumba. Ndabona, babona, babona. Bana babonye. Kumanura ntatankoresha amakosa mane. Uretse ikinyi cy'igisho umpumanura crema uretse. Rekaze ngubire dumba ibyo bintu kugunda kubikora ntabwo ari byo bro. Urukumbo oya Niba muvuga ko sabari imbyajya ntabwo ari twese tuvuga ko sabari imbyajya ari abantu bamwe yakoreye neza nkuko yagwa ari abantu bamwe yakoreye ndagate wumve ndagate yawumve ntabwo ngi ibyo ari byo dumba uziko ushobora gukora umuntu amakosa akaba ari njye uza controller irayo umva nkubwire rero nari kugira propaganda uziko ugira gutyo ugahuberanya umuntu ukamuhubika abantu bakagenda kurya kagendera mu kigero oya nibyo niko kuri niko kuri ngamushaka kuzimanya reka kureka propaganda zawe reka propaganda zawe reka propaganda zawe tugende gakye yarata crema umunyarwanda nimwemere nimubona umuntu anza wumve kuri propaganda zawe bashaka kwagenda kandi urumuri gatabirato nimubona umuntu bamwibasiye mumenye ko babashaka kwagenda kandi urumuri gatankwedo ariko none se garifa ni iki cyekwemeza ko Sabe yaravuye gusamba ni iki cyo nize cyo rero ntago mushaka ko mvuga nta okay gangu ngare reka tubwire du nta muntu numwe ahanga nicyo kibazo gihari nta muntu numwe nta nuwigeze ugenda usubira no wowe crema ntago iso waje ku downloading bigande uko bitwara harantu twize tubishinja n'uko nashaka kuvuga twamwamaganaga dumba mushimo reka gukora propaganda ngo mushinje umuntu amakosa reka gukoresha propaganda nawe ahubwo ni urugi murakoresha niyo propaganda n'umakoresha nta ushinja uriya mujene nta ushinja uriya mujene ko aravuye gusambana sase icyo ni kimwe ikindi karabyemeza ariko nge ninjira kuri live nababwiye ko nta kintu cyuramwe na kimwe ndemera ko zibigize ibya ubongere kumuvuga hano ishari rye ryasabe ko yamwibye amagambo we bafitanye ikibazo kiri personal man karara ntago umusura kubijyamo urukumva crema ibyura mujene yavuze ibyura mukobwa yavuze ntara kimwe ugiye kureba arimo ibigize ibya byinshi ntago tubyemera tugaruke kuri iyi video rero turikuvuga kuri dumba ntago turi kuvuga Ese video irimo iki video irimo bari mu gitanda se Hanyuma ninde muntu amushinje ko aravuye gusambana ibyo muri kubikura he bamushinje iki turashize turi kuvuga kuri video noneho video ufite ikibazo turi kuvuga kuri video twasesenguye video turi kuvuga kuri video ariko muri ko mwaje muri mekanizme muri video noneho video nta kintu ivuze na kimwe nta nyine reka okay tuvuge kuri video tubonye video ira video ya Sabe ni inkuru kumustare Nankurimo cyangwa arimo inkuru. Inkuru iyi kiravuga iki? Inkuru ikora inkuru iyi. Inkuru ivuga ko umuntu yakoze impanuka se. Hey. Byo ntabwo ari inkuru. Uwo wowe uravuga inkuru basi. Ndabaza kuba umuntu nka Sabe. Sibyo? Wowe tubwira inkuru irimo, wowe ni vuga iyihe nkuru? Tubwira inkuru irimo. Ni iyo nkuru itarimo. Nyine yivuga. Kubona Sabe aryamye hasi abaturage batambuka baterura amaguru yacitse ntabwo ari inkuru ntabwo ari inkuru ni ibintu bisanzwe none se nta nkuko nawe wayikora
iyo niyo nkuru mwakoze eh iyo mukore nkuru ati sa yakoze impanuka yakoze yaguye niyo mwakoze se hakozwe bande nimwongira ngo yatsimbutse ngakuye gusamba de ba wowe crema uri kuvuga bande bakoze uri kuvuga uruhandu uhagaze urwakara eka gakati ngo ni mana kupagaranya na kra ndabiri gushaka kwishira mu ndambwe ndende ndawuri kumwe na kara mwamaganye kuva kare nenda bazi sinigeze nende ko yavuze na mwamaganye kuva kare bivuze nse ko noneho nta kintu cyo gusambana cyavuzwe ku isa nangwimi kiriya kintu abari mushinja n'abasazi simbyemera abantu basambanira mu muhanda ubwo rero tutangiye kugaruka rero mu murongo kugaruka kuva mbere niko navuze ntabwo basambanira mu muhanda kwa tugiye kwagiye guhara ibyo nibyo bita guharabika twa tugiye guharabika umuntu ko twabonye video umuntu yavunitse nibyo Sylvie yavuze ejo nibyo ni nde wundi wabivuze uyu munsi ndo bivuze crema ko waruhari ukwezi ni neza kandi twabisobanuye dumba ni gute video aka video umuntu aryamye mu muhanda bagahuza no gusambana ntantu bihuriye kokera arashobora kubaza uburyo kibabikoramo wenda akaba afite n'imakuru twe tutazi karara nawe ntabwo arafata umuntu uri ku gitanda mani karara ibi urukutumani karara urukuma uri jewe reka nkubwire disikirema nka Sasha Keti twabonye barimo baramurigata uwo twaramufashe umva ntashobotse nibyo uwo twaramufashe nka Jihadi twaramufashe Sabari he no abwo ntitubi hagaciro sabe icyo tuvuga kimwe inkuru navuze no kuvejo sabe kumubona yaguye hasi kuko nyine handu nemera kwira video ari kugezaho Oswakima aje akabyemeza kugezaho Theo aje akabyemeza nyirubwite yabemereye kuri yari we ibyo ngibyo n'umuntu w'umustare dumba havuga nti nk'umuntu w'umustare nka sabe kumubona aryamye hasi ari hariya bashaka abantu bamuterura ni inkuru ya inkuru yo yivuge ya makuru sabe yakoze impanuka aha nana iyo niyo nkuru ariko ibintu byo kuvuga ngo yaravuye gusambana birya nuko muharabika ntabwo mbyemera kandi kuva mu biganiro twakoze byose sinigeze mbyemera ariko disikire makazungu ka boss agumye avuga ngo turimo turaho umuntu ngo platform utazwi utagaragara kana na kazungu urumva dumba so rero kuvuga ngo barashaka guharabika ntabwo ngiye ndi mu bantu nabamwe bamwe bashobora kwemera ko uriya musore bashobora kumwakizinga ibyo bintu ariko noneho tukagaruka nkavuga nti ku rundi ruhande ese sabewe yasobanura gute umuntu bamushinja ko hari ukuntu bajya bafata akantu bagashyira mu kandi ujya ngewe ikintu sabe yagusobanurira ntakikubwiye ni ikintu nta kindi kidusubiriremo bwa nyuma n'abantu bacyumve sabe kuba mwaravuze ko sabe aswera ngwino ndebe kuba mwaravuze ko sabe ngwino ndebe kuba mwaravuze ko sabe yenena ngwino ndebe mukabigira kavuyo niki niki bigafata imihanda naho mutaramufashe ntago byababujije gukomeza bakora ibiganiro ntago byabavujije gukomeza babishuti ntago byababujije ko bashobora kuba bari ahantu bari kumwe ubundi muntu akababona akavuga ati ni nk'abari bavuze reka mbafate mbashyire kuri video okay dumba niko nabisobanura na Sabe nawe niko yabivuga dumba bagushinja Vanessa ha magistri urabizi kwa bagushinja ko hari ukuntu mwigenje cyangwa n'ukuntu mufitanye umubano uzasanzwe inde yewe bagushinja Vanessa de Majesté ni wewe hamaze ko ngo ngwari n'ukuntu wera yatwite ninda yawe urabyura bizi ngo ukuntu urukundo rudasanzwe ibindi byo turabizi aya masaha tubabonane mwajyanye Dubai tuvuga ati ni ibintu byahuriranye kwicyo uvuze Vanessa kwicyo utavuze nka ari wowe bagushinja urese ko ari wowe bavuga ko ari wowe kuba ko bavuga ko ari wowe ugukunda kurusha abandi bose abakobwa banshinja my friend ako disikire wowe ko batajya abana eri usuzatera rya rinda kirema nawe ndo ariko se ibi wa wasubije ibyo bakubajije urebe ukuntu nahise abikwepa agiye kumwihakana dumbura mvugisha ukuri nawe nzi nawe ntabwo nzi ntituziranye gahunda yazanzimba mwari mufitanye uyatoka magaza twisubire kwa Sabe ntabwo ari wamutandukanyije na ntuza na Putin ni inde
Akikintu ari kuzansenyera hari nka kantu akantu ejo n'umuntu ari kwirira nk'ubu kari hano urabivuze yago promotings so ngo ndasemo mucanga eh abimenye mu mucanga man ubejo ngiye kugenda akantu kavuga ngo yango kandi ngo Vanessa eh uya nawe nzi ariko je ishumbo namo n'ukuba umuntu wa mugani bagushinja kuki wowe ari we buri gihe bizana polemike mu bantu kuki wundi wanamugani atabigabanye inde usabe kuki ubiye bavuze we na muntu nakubwiye nkanje dumba like cyangwa nk'umuntu ntuje ubona umuntu ari umutipe kijya kivuga ngo kijya kiba ngo ni igitinga nyingo cyavuze ruza kibanza kivuga kibavuga ngo cyaryamanye na dumba kirabwe ngo cyaryamanye na yago n'ukizi icyo gitinga buri iyo ugiye gukora ikintu ubundi ufata abantu uza kuvuga abantu bakumva bakaza bakanareba so rero abo bantu bafashe video yaza kuba ari uwundi muntu usanzwe cyangwa ibintu bimeze iki ntabwo kuba barabifashe ariko impamvu babifashe ni uko bumvaga ko ibyo bintu bishobora gutwika nanjye mbabonye njyewe aho nabona Sabe ari kumwe na ngwino ndebe nahita mbafotora kubera ko byavuzwe abantu bose kuba bababonana bakabona ahantu batari mu kiganiro byose byaba ishu man ntabwo rero njyewe kuri njyewe kubera nsanzwe nzi ibi bintu by'imihanda ukuntu bikora mani nankuru irimo ni ibintu bisanzwe mba mbizi ko abantu bashaka amanuza amatiku n'amakuru biba byoroshye kandi n'abantu basa noneho reka nkubwire disikirima ahantu bibera nyabyo nk'aho mbivuze Sabe ntabwo ari umuntu abantu benshi bazi basanzwe kubera ntabwo aza kuri kamera bimenyesha ko umuntu wamubonye ni aba banyamakuru baba bazi bakavuga ati ehe nimba afata abangaba baraza gukora inkuru aba bantu baba bamuzi si abantu benshi bazi Sabe ukuntu asa so umuntu wamufashe ni nk'uko ni nkawe disikirima abanyamakuru baba baziranye umuntu cyangwa umuzi avuga ati aha uyu makuru kubera umuntu abantu benshi basanzwe ntabwo bazi Sabe ku buryo bafata icyo kintu okay. Dumba wewe ndashaka kubaza ikibazo. Wowe ku bantu bafashe bakurikiye kiriya kiganiro cy'uriya mukobwa harimo ingendo. No no tinya ku kiganiro cy'akarara n'andi bona kibonye n'ukuri ku Imana wallahi n'abantu. Sha ushime Imana kuko nanjye narakibonye numva nava imyuna. Urumva? Nta kintu kirimo harimo nari mvuye gutema ibiti sibyo disikirima karara ngo karara muraziranye ati karara turaziranye ati bwira karara sibi ikiganiro karara ngenda kureba nsanga hahiye karara yongeye aratwitse kubera agacano ke kari karanaguye anyway mpamagara content ya karara nisabye nahamagaye karara ndambwira karara usenye y'umugabo karara uraza urarusenye eventually urarusenye oya ariko ntabwo ntekereza ko mbese ngo nange mpamagaye ubu ngubu ngese uri murandi codinga ngo nduma ngo hehehehe gita kindi bibiri ndirimbo ya beatro buriya karara zi hip hop ugiye kundoka nabyumvise ugiye kurimba yandi guhifada ndakuzi niyo mpamvu usanye kwa kigiye kundoka ntabwo kigiye kurimba guhifada oya yandi ndirimbo ya beatro ahubwo numva abantu dumba urabona ubwo nk'aba influencer cyangwa nk'abantu mufite big name ntekereza ko this can be the good opportunity yo kubwira abantu ntibamire biriya bintu bunguri n'abatarabonye iriya video urumva imini n'abatarabonye kariya ka video bumvise ikiganiro cy'uriya mukobwa bakumva ko mu by'ukuri ariko ntabwo ari we wenyine mwumvishe ndimba ati I think it's a good time kugira ngo abantu bumve ko there is no big deal cyangwa
gukora gukora impanuka umuntu kuba ari kugenda gatsikira nkuko ubitubwiye wowe wawe wabikurikiranye baravuye gusura umuntu aratsikira urimo kumva hanyuma gutsikira mu muhanda bihuriye hehe ni gitanda no gusambana uriya mukobwa muri cya kiganiro cye yakozemo amafuti menshi cyane ashobora no kumugira ingaruka kabisa cyakara bazagitwara eventually amakuru mfite ngo bahise bamurega ntabwo wabura kurega nawe rega uretse na Sabine atanarega n'umugore we yari namukuru w'abanyarwanda kazi kigali agakuru ko The Ben yateye Pamelinda ese niwe ushinzwe amada y'abantu muri Kigali ndimbati ntaki nakitabwira abanyarwanda ntibuzajye mu bintu bya ndimbati yagenda abanza areberera abana yabyaye kwa ntuza kwa Firidausi azavuga ijambo turyumve mu gihe ndimbati ataratangira kureberera Firidausi banyarwanda kazi ni mu gihe kuri icyaro ya ndimbati ngo murumva ndimbati ibyo avuga ndimbati tuzakugirira imbabazi mu gihe ureberera Firidausi nk'abantu mwabanye na Sabe neza aya masaha ari mu mvune nubwo adakina akabumba atavita ari mu mvune nk'iya kimenyi iyo yavunitse tubireba nk'umuntu nk'inshuti za Sabe nk'umuntu murimo gukora iki kugira ngo twifatanye n'umuvandimwe mu mvune afite nyuma yo gutsikira actually ngiye nta nubwo ndicuti na Sabe kabisa Sabe ntabwo mwaba inshuti wowe kubera biragaragara ko nawe ugira ishyaza ryawe ntabwo byahura rega twarakoranye 2018 ari bosi wanjye ariko guhuza ntabwo ntakubaza ikintu kirema ndanagufashe kazi nkuregere dumba ni gute wa prodinga matiku se adafite hari ikibazo kirimo ibintu by'amatiku kirema arimo aranabivamo kubera yarongoye uzi impamvu se ndakubwira impamvu ntabwo bakigira content banshinje ko nkora amatiku urumva ariko mfa gufungura space dumba ntunze aba batipe nijye batunze urumva nanze nzarya amafaranga ya lacrete nemere nkorope ariko mfa gukomaho ga space bagahita bacomekaho kubereka amatiku yanjye ariyo mu uploadinga kuri platform yewe ntabwo bihatana rwose ko hari amafaranga yawe nijye ndayarya rwose bishe dumba ahubwo nzagutema ryari yenda nahe oya guma uzamuhembe njyaho makane ngo spesi zawe sinzikuramo amafaranga ngakuramo rwose agafaranga ndabizi ariko nyine rero nimuyibasi mujye mubaka atari amatiku kuko amatiku twaba tuyafatanije ubwo mwaba mufatanije ibyo ari amatiku biterwa na spesi yariyo na yariyo Sabe niyo yaba afite amafuti ngomba kumudefendinga nk'uko mwese mwarwanyije yago ndanga nguma muhagarara ku ruhande naranze yago muramuvuga ndanga yago muguma inyuma na Sabe nawe yambere kumudefanda bwo uretse no kuba inshuti no kutaba inshuti ngiye na mudefanda nk'umugabo mugenzi wanjye kandi nge ibintu bitanafatinya Sabe ndumba tinya ibintu bidasobanura Jewe dumba ntinya umuntu. Sinaza hari ukuntu abantu batinya, sibyo? Hari ukuntu umuntu agenda agatinya nta kintu utatinya, ushobora gutinya umuntu ufite imbunda, ushobora gutinya leta, ushobora gutinya ubuyobozi, ushobora gutinya iki? Ariko bro, muri showbiz yo mu Rwanda njyewe yaba ari abahanzi, abantu ndusha umutima ukundana, abantu ndusha umutima ufatanya. abantu nka gutinya nkurusha urukundo bro njyewe nagutinya nkurusha gukundana mana neva nkurusha gufatanya bishobora gufatanya amafaranga yawe ubundi muntu wowe utabishoboye njyewe muri showbiz yo mu Rwanda hari umuntu njyewe natinya mwese narabasuzugura nabakishijemo ijisho mwese ku murongo
Bishora guhagarara imbere y'umuntu wese wo muri so biz uwo ari we wese baba bande aba baragiye n'abamedi bose ngaguhagarara nkakubwira ijambo nshaka cyangwa nagutuka kubera nagiye gusaba aho avuze ati nta gukubita nk'ingumi ngo nkagutuka oke reka nibije kambibarize ikibazo mbere yuko tuva hanga urumva ndumba before we go ndimo ndaza mu Rwanda bayine gukubita Chris izina Junior Giti mubimenye mubabwire ndashaka kubaza ikibazo ndumba munsubize ni ikibazo bambajije mu kanya mu kiganiro ndimo kuri Radio DC ibi bintu bimaze iminsi ndumba ndabizi nubwo uvuga ngo wari uri mu biti ariko ndabizi ko wabikurikiraniye hafi cyane na Clara ntaye nabonye Clara naramuhamagaye no ntabwo ndi kuvuga ibingibi bya Sabemane ntabwo ndi kuvuga ibingibi bya Sagaze ndavuga muri rusange ndavuga muri rusange reka tubihere hirya ntabwo ngiye kuzura akaba ariko tubihere hirya gato hirya gato ibyagiye biba abantu bagiye bavuga ko bamenetse imitima tubihere hirya gatoya ntabwo tubivuga detail ndumva utekereza ko hakorwa iki kugira ngo ibi bintu umwuka muzima ugaruke business n'inyungu no gushyira hamwe bijye imbere kurusha iyi mitego kurusha ibi bintu nanakurikiye amagambo yakoreshejwe n'uyu mwana Nessa mu kiganiro twarimo kuri Space sinzira mwara gikurikiye ndatekereza baracyumva ngo abana yarabagungishije hajemo ibintu harimo ibintu bibi cyane harimo ibintu ibi bintu warakurikiye amagambo ya Kejoni ugakurikira kuko numvise amagambo ya Kejoni numva amagambo ya Kejoni ni wuri second numva amagambo ya Patikoro it's okay ko wundi wigeze telefone ya Ben ariko manuje ejo bundi ugiye wemera nyine niba utazi Kejoni tujye tutwemera oya Kejoni wita digitalista John naga rekiri oya nabwo ari we so Patikoro araza arashigikira kuko reka dufatire urugero nubwo Kejoni wize kuvuga izina telefone ntabwo ari we naga Kejoni man urukumba urukumitanya na X dira next day ira so ndumba manu atuma unubiza namo buragura tumike cyane utakeneza kandi ndashaka ngo nsubize vuga nkurikiye according ku bantu bose bavuze yaba Nessa yaba Kejon yaba Patikope urumva nabara bati bose bagiye bavuga urumva nabandi bagiye uganira mu gikaru ugasanga n'umuntu umaze igihe kirike muri ibi bintu ari akavuga ati bro umutima uraremereye ndumba I know you talk to a lot of people kandi bamenye bari muri ibi bintu igihe kirekire iyo urebye ubu burakari n'uyu mujinya wa murandura nzuzi n'uko kutumvikana kurimo haba influencer nk'abantu mufite izina rikomeye mubona hakorwa iki kugira ngo hongere kuzura umuri oya ariko ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye like abantu ni ukwibanda ku bintu bishobora kuba ari biri positive ibintu biri negative nyine tukabimenyereza ibintu biri positive tukabimenyereza abanyarwanda bakabimenya ko like nibyo dukeneye kandi urabona ko abanyarwanda nabo bamaze kubihaga ibintu nyine byo kuguma aho ngaho like tureba ibintu bibi abanyarwanda bishyizemo ko inkuru ari yo nzi nge ni kenshi nkanjye ugiye kureba ba abantu bazi ukuntu natangiye like 5 years ago natangiye ndi umuntu nyine uza wikorera ubu video na postinga nk'umwana uririmba nkavuga ati uyu mwana araririmba nka postinga ngavuga ati uyu mwana akora neza ntabwo nari nzi gutukana ntabwo nari nzi kuvuga amagambo bibishe gusinari imbizi ariko numvaga ko nari natangiye urugendo nyine ntagombaga kureka mvuga ati I have to make sure ko ibintu bindimo mbikora bikaba bifite itafari byakongera ku Rwanda ariko ugasanga ko icyo gihe nasanze hari habantu abanyarwanda bose barimo barariba ba dekati bakasuku none ugasanga nanjye uje ngo ndimo nda promoting ibintu byiza umuntu akaza akagusenya ukazinduka mu gitondo ugasanga afite live iriho abantu mara kuvuga arimo aragutuka ati cyadumba kirya kigitinganye niki niki none ukabona like nta ibi ngibi murimo muravuga ngo yagwari muri depression cyangwa basabye baba bari muri depression ibyo byambayeho cyane mani barimo barabinkora hano ugasanga like ngo urumva ugasanga bahuruje wowe urabizi bakazana abantu ngo sibwo bahuza Eva Boskani akafata page Boskani azinduka mu gitondo icyo azinduka guzuya azinduka gutuka dumba urumva noneho at the end nkavuga like okay nge ndimo ngamije neza ariko ndabona kugira ngo niyo neza nyigereho ngomba kuvuga nk'aba bantu
urumva ngomba gucyamo nanje ntukana nziruka mu gitondo kasuku naza kambiye ati duma wa muskwera nanye nzuraye kuzinduka mvuga ati wa muskwera kandi nasanze bikora urumva na ibindi biko ninza mvuga muri ubwo buryo ndaza kuza nanje umuntu antinye avuga ati duma araza kuntuka nina nyiza nshireho ikintu kiri positive ariko abantu bake ni bake abantu bashobora kubirebera kureba kareba intego yanjye n'ikintu nshaka uretse ko abanyabwenge bo bashobora kuba barabibonye ariko natangiye jyewe ntinya gutukana sinumva gukunda umuntu nkanjye ufite uburere umuntu ufite urukundo naza nkakoresha ijambo gaswere man ariko kubira abanyarwanda bakunda uretse ndangize kuri abantu abanyarwanda bakunda ibintu bihengamye mani nabaye uwundi muntu ubu ngubu kandi ngamije neza bro ngamije neza ariko ngomba gukoresha ayo magambo kubera niyo abakurura kugira ngo nze kubaha bya bindi urumva bro abanyarwanda nitwanga ibi bintu tukabyanga tukavuga ati no turabyanze turashaka ikintu turashaka urukundo turashaka ari no gisobanura cy'ijambo big energy we want the energy that is big we want positive vibes turashaka ibintu bitari mu rwango turashaka ko n'aba influencer bose batangira kuzajya bakoresha amagambo meza uvuge ikintu kiri positive abantu urebe comment 500 mani niba hari ikintu kibi kibaye none umvuye ko ari kuri kwa shashaketi arimo shashaketi yari ya posting photo abantu ngira ngo kuva bamuvuga nabi kuva twarabonye ka video usa nyine nibwo bwa mbere ngiye akoze post kuri noza kuri page ye ugasanga like Banita Pendo bande amazina manini bose bateye muri comment barimo baravuga ngo we love you batari basanzwe bamuteraho comment ariko ubu ngubu barabizi ko nyine yandagajwe yageze hari aba video zagiye hanze that's why nyine umuntu bagomba kumufata ariko they are coming late barimo baraza bitinze bakabaye baramenye ukuntu bagomba gufata abantu iyo uvuze ikintu kiza support ariko njyewe niyo mvuze n'ikintu kiri mu bwenge usanga mu influencer wanjye aribwo ateye comment kuri page yanjye akavuga ngo ngo wewe ugize umunyabwenge kubera navuze ikintu kiri positive rero aba influencer nicyo kintu bagomba gutangira gukora bagomba gutangira kumenyereza abantu kubaha ibintu biri positive ribu ishobora niba na leta ishobora ama YouTube yafunge batangire bundi bushasha ushyiraho ikintu kiri negative out bamu closing otherwise ibingibi nibyo tuza guhoramo abanyarwanda bamenyereye ibintu biri negative njye nimuzandebe gutya mwibaze ngo mwunyite ngo ngiye ngomba ndi igicucu nibyo muba mushaka njye ntabwo ndi uwo muntu mani njye ntabwo ndi umuntu uvuga ibintu za gaswere uzahure nanjye mani uzahure nanjye mu buzima busanzwe nunyumvaho ijambo ngo gaswere njyewe wallahi uzamfate cyangwa ugende ukore icyo ugende unyite n'ayo magambo sinyakoresha but because abanyarwanda ari uku mumeze mana kandi njyewe ntabwo nzava ku kintu nihaye amugana still uburyo bwose inzira zose nagize nzagicyamo nzavuga gaswere kugeza ubwo muzazanga izo mukunda ibi nibyo mukunda dumba sinzi niba mwumvishe amusore kuko anakugukanda ku marangamutima yawe ariko reka nkubwire sinzi niba ubyumvishe kurema so urabona ibi bibazo dumba yahuye nabyo nanjye naje mvanaho violence ariko nkoresha indi violence ngiye byangizeho n'ingaruka ariko njye nateye intambwe ndavuga nti ok enough is enough ntekereza ko ijwi ryanjye ryarumvikanye aho bigeze iyo violence nakoresheje nkababaza imitima ya bamwe amuhe atuse I'm sorry ninjiye muri space y'ibihumbi bitatu nsaba imbabazi buri wese wakomerekejwe n'amagambo nakoresheje dumba ibyo ngibyo byo nubwo ukoresha iyi ngiyi ibi ngibyo ukoresha ni mekanisme defense nk'uko ubitubwiye so ngiye ndashaka gusaba ikintu kimwe murabyumva mute habayeho hashtag yaba ba influencer hakabaho hashtag sinzi uburyo yakorwamo hashtag yo gusenya izi negativite zabanje tugashyiraho hashtag iri positive tukareba niba abandi noneho uretse n'abanyarwanda godfather uretse n'abanyarwanda bo kubo bakunda ibintu bibi aba influencer nabo ngira ngo ni man abanyarwanda ntabwo bakunda ibintu bibi ahubwo bo nibyo tubaha banzurebe kirema ibi bintu birimo hano mu ba influencer abantu ugasanga mani mwese muri ubunyamashari mwese muri ubunyamitima mibi
mwese muri ubuntu sinza ahantu mwavuye urumva ubu ngubu niyo navuga ijambo ryiza ubu ngubu niyo twavuga ngo dutangiye hashtag bavuga ngo abo ni bande bayitangiye abo ni bande abayumva ari ugomba kuyitangira bakabanza kubakoropamo ibintu bya negative n'aba badumba bari hanze aho bakabatumira bose mukaza mu Rwanda hano muri Canada dufite umuryango duvesho kudutumira abanyarwanda tukagira nahanga hatwabikora naha batubwira bakabanza bakababwira niki cyo gupostinga niki udapostinga ugipostinga ryari byagenze bite se abanyarwanda ubaha ibiki bigenda bite ubaha ibyiza ntibabireba ibyo ni intego ni iyihe ntego yo kuba turi baraduhaye interneti ni iki bashaka ko tubabaye igihe byo murangira bivuga buri munsi umva ikintu musaba dumba igikintu ndi kwisabira ntabwo elegant ntabwo impinduka baravuga ngo one man can change the world let's do this tutitaye kuvuga ngo nta wabitangije uko turaga why don't we do that hashtag yitangire ngiye za supporting ngiye nayo ibyo bibintu ngiye nacyo bintwaye ngiye gukora ikintu ineza ngiye nakintwaye dutangire no nta mpamvu ngo mbitangire nkuko turi kuganira hano reka dufate uyu mwanzuro icyo kintu kibeho habeho iyo hashtag ibeho abazayijoininga abatazayijoininga twe tuyikomeze kandi wowe wari uri hano urimo uravuga ngo big energy ngo ni agatsiko uruzi ko big energy aricyo bimeze nk'ibyo urimo uravuga ingwiriro nawe no icyo urimo uravuga abashimwa kabiri ariko yago nawe yavuze ngo big energy ni ugukundana ni ugukorera hamwe ni ukureka amashari ni ukugira iki yago arabitangira ubu turimo turabyita gatsiko njyewe ibyanjye ndabitangira iki bya yago biguye aho ngaho rero nicyo kibazo urikumva ntabwo nshaka gusubira inyuma kandi naravuze ko ntazakora comment kuri iki kintu sibyo ni ukuvuga ngo big energy ni izina ryiza sibyo ifite definition nziza n'ibyo yago yavugaga byari byiza ariko byari bitandukanye n'ibyo asohoraga tubyo honete ni byiza n'ibyo zina ni ryiza ariko byari bitandukanye dumba tureke kujya aho ngaho sibyo tureke kujya aho ngaho ariko noneho habeho iyo hashtag ziza muri kubyumva habeho iyo hashtag gusa ndabivuga gute maybe we can do it none tukayishyira hari abantu bakanayisesengura I think I have mwese mfite nimero zanyu hakabaho gutegura icyo kintu tukagize ngo tuvuge ati okay iyi hashtag tuyiteguye byagenda gutya we can work as a team icyo kintu kikabaho iyo hashtag ikabaho tugatangira natwe iyo nkundo yo kuvuga ati okay niba dumba yaraje mu miha yaraje agasanga ishusho ihari iteye itya akavuga ati no kugira ngo mbashe gusurvivinga ngomba kwambara iri koti sibyo kugira ngo nze facing ifata ku mavuta haza nisize irangi akambwira ngo I'm coming for you nkamubwira I'm waiting for you sibyo ariko muri ibyo byose nkajya gusanga bimwe naje kwamagana namaze kwambara umwambaro nk'uwo dumba yamaze kwambara amakabutura yabo yasanze gutyo ariko ntabwo dumba aravuga ko atari we mwenda umukwira afite indi size yambara y'urukundo n'ubumuntu n'ibindi nk'ibyo why don't you work together noneho bya bindi izi mekanizme defense twagize zatumye dusurvivinga kuri izi platform tuziyambure kuko sibo twebwe reka ngo ibyo biboro nibo bimenyesha bikuri ku mutima reka nkwereke Godfather uri umuntu wa mbere nzi ufite amatelefoni y'abantu baba influencer reka kuvugira kuri live ugenda uhamagara buri mu influencer umubwira ati ndumva iki ngiki twagikora umubwira ibyo ngiki nacyo ni ide nziza kabisa umubwirire muri DM umubwira ati ndumva iki twagikora uhamagare dumba uhamagare discrime uhamagare mutesi jori uhamagare rita pendo uhamagare boss ufite nimero zabo uhamagare n'uzo ubwati ndumva iki ngiki twagikora ibyo bintu nibabye barabibona barimo barabikora umusabe umubwira ati nu postinga shyiraho iyi hashtag
urebe niba baza kubyemera ndakurahiriye nubona aba influencer babiri ba posting bagashya uyo hashtag uzenza guhe igihumbi uzenza guhe ibyo niyo mpamvu navuze ati ibi bintu kubiko koze imana ngenza abantu ngenza abantu bro none dumba abanyarwanda narabize bro none dumba uyo hashtag wayikoresha nge nayikoresha kubera n'ubundi ibi bintu ndabikora okay. Nge ndu umuntu urundi usanzwe usupport disclaimer uyo hashtag wayikoresha nge cyane rwose disclaimer amerika namwigishije umutima muzima ntabwo dukeneye abandi barenze mwe abo barahagije if one man can change the world abo barahagije dumba arabaye kuba ashobora guhindura ibyo byose umutima umutima wa dumba umwe urabaye kwa abandi bose ba dumba buri okay anyway urashaka urashakiye hashtag apuya ya gutaya yewe ndashaka kubasezerana nkajyana umwana ku ishuri umaze kutuvana amafaranga umaze kutuvana amafaranga uzako uzishira inzu gatatu kutarubaka wabuzwa n'iki kutusezerana umutindi umuvura amasaka yo gukarura tugwaye content tugwaye ikiganiro uri kutusezerana ndase wewe urashaka kujya kurara hano wewe godfather oya tugenda ariko gusa ndabashimiye kabisa igano cyane ngiye kujya ngiye kujyana umwana ku ishuri umugore ameze gute this ako sura urambaza umugore umugore wanjye ameze neza kandi nta yandi makuru areza yo ngaje urabona adafite ijigo nk'irya fata ku mavuta ariko umugore iminsi ibiri dore yazanye ijigo ugiye kuzana kadashaho nanda natangiye abdomino ndimo ndakora yee nawe ndi waturika azi guteka azi guteka kandi nkarya gatatu ku munsi ubwo urumva rero ushobora guhura n'ibibazo byo guturika ahubwo ingaragumwe mamubayeho muti shanuki nongeneshe shamba maze gusenya gatatu bro no nozajya unyitaye ibibazo bene ibya ba godfather no kazajya umenyera ndomba giye naziritse inkoko ubuki ndumva ugiye gutema ibita gafata umukobwa akamujyana gafata umukobwa akavuga ati nzajya ngitema nze nguteme Sawa mugira umunsi mwiza mwana sante sana kandi mwese kubitekerezo byanyu kabisa turi kumwe